Iyi filime iraza kugaruka ku buzima bw'umwana witwa KELIA ku myaka y'ubu ngubu n'imfubyi. Muri karitsiye bazi ko yasaze, bazi ko ari ikirara, nyamara ntibamenye ko ibyo akora byose ari ukugira ngo yirengagize agahinda, arebe ko iminsi yakwicuma. Okay, ubwo bivuze ko Brown adahari, noneho mwandika amagenda nta kibazo. Ya, ntawe uhari, ariko mbere y'uko ugenda ngira ngo mubaze akantu kamwe. Ushaka kubaza, ngira ngo urabizi cyangwa se urabyibuka, ubwo duherukana uribuka ko wansanze kwa Esther. Yego. None nshaka kukubaza, Esther ni iyihe gahunda mugirana? Ese mu makuru yanyu ni meza. Twagira tubona muri ino nzu kubera iki? Mama yigize bize cyane. Se wari dushatse uratubura. Mama hari mutahari pe. Aha, ubwo nawe ntabwo buhari. Kuko twe turahari. Kandi mahora. Ariko nari ngiye kugenda. Sinumva ko ari wowe wirirwa mu ngendo zidashira. Relation mugirana niye ko nabonye wansanga. Ntabwo nabitinzeho nahise nigendera, ariko ndashaka kumenya muziranye gute. Esther ni inshuti yanjye, ariko nawumenye kubera Brown yize kuza hano ndamusanga. Nasanga hise. Nyine turi inshuti gutyo, duhana nimero. Ubwo nyine iyo numva ndi board ukuntu njya kwa Esther tukaganira. Kibazo nyine ni inshuti yanjye turaganira cyane. Wigeze kuza hano uje kureba Brown uhasanga Esther? Yego. Mbere yuko ngenda nagira mbabwira ibyo nakoranye yari yansabye n'umugoroba tuvugana. Yari yambwiye ngo muhamufite yanyu ngashaka kureba uko musigayemo mese. Nagiye muri fone yanjye mbura amafoto mazima namwoherereza. Nagira ngo muze kuyama nyine. Amafoto ya nta kibazo turaza kuyaguha. Ahubwo se ubundi ku kintu byose asigaye bigucisha. Na ubundi twebwe na nimero zacu agira kujya tubitumira. Muri kubona nacecetse mukagira Muvibyo ntabwo mbizi. Byose n'ibyasigaye niwe asigaye abibwira amafaranga kohereza ni wowe byose mbizi ntabwo mbizi. Tubwiyeho abiki? Oya njye ntabwo mbizi niwe ubizi ahubwo kangende gahunda yanjye nayica. Narebi. Ko mwihite nyine. Nta kibazo. Bishatse kuvuga ngo Esther muraziranye mugirana gahunda zose turaganira bihagije. Nonese harya ntiwambwiye ngo witwa Jovia? Yego. Jovia, ubwo bivuze ngo niba muziranye ubu amabanga ye yose yayakubwira? Usibye nanjye. So hari umuntu wabwira amabanga yawe yose? Ambwira ibindi yabaye bitande bakabyihorera.
Okay. Jovia, none se mu buzima busanzwe hari ikintu ukora? Yego, akazi ndagafite nakabonye nsigaye nkora. Okay. Ubwo ndaza kubwira Brown ko ageze hano. Ubwo ibyo ari byo byose nizere ko nimero yawe ifite araza kukuvugisha. Ya, ubwo urabukoze rero muza kumubwirira. Ubu nata. Naho ubundi Esther we nta kindi kiganiro tugirana kirenze. Afite abantu bangana nawe bari mu rugero rwe. Ngiye mufata nka mukuru wanjye akamfata nka murumuna we. Kujya kumureba mbagiye kumureba ngo ngire inama. Mu by'ukuri nta kindi kintu mushaka usibye inama mba mukurikiyeho tukaganira tukitera n'izo story nta bindi. Se ntera story. ahubwo ibyo bya story bubyihari ubona uriya mukobwa undi ahubwo nawe asigaye yigirira ibintu byose ni ukubwira Jessica ubu twebwe yarananiye kutwandikira ngo atubwire ko ashaka amafoto koko Byari kwigira ngo nabyazi ngo tumubaze. ahubwo niwe ugomba kubitubwira. Nose ubwo uragenda ubaze anko ngo Jessica kubera iki ngo umucisha ibintu byose ibiki n'ibiki. Agomba kubitubwira. Tugomba kumubwira akabitubwira. Ahubwo nyine reka mubwire. Uzi ko David yabonetse? Yabonetse nyine. Nyine yamamagaye. Ubu ngubu ariko nari ngiye no kujya kumusura. Yamamagaye turavugana. Arakubwira ngo ujye kumusura. Yego. Ngo ni byiza ubwo twari twaramubuze akaba yakubwiye ngo ujye kumusura ni byiza nyine ugende tu. Ubwo nyine tuzahita tumubona. Nyine ngiye no kujya kujyayo ariko mu kanya. Ubwo se nta kantu n'umuha ngo mubwirera? Umunsi uhurize nyine nose ubwo mubwire ngo nta kindi bambwira ariko uriya ngo ni Jessica. Tugomba kubisubiramo. Nta wundi waranyibagiwe. Ntabivuga se ntabivuga uretse atahe. Reka ngende ubwo ngubwo nahebe. Bye. Kuri kwimyoza. Wakibonowe. Okay. Rero ndumva nagenda. Sawa ugiye. Ndaza kumubwira akuvugisha. Sawa urabukoze. Okay. Uyu mukobwa yinambwiye ni ukuri kubera. Nizere ko uyu mwana w'umukobwa atambeshya. Niba ntibeshye ariko sinibeshye. Sinashidikanya. Ntago Esther yageraho abwira Jovia amabanga ye gahunda ze tugirana. Rwose nizere ko icyo cyizere kitaraza amasinde. Nukeye. Ufite umuntu uri kwitaho muri iyi minsi. Ni ibisanzwe pe. Abana bameze neza. Bameze neza. Haraciye iminsi wa. Siko rero ntabwo dukorana. Ntabwo ari myinshi neza ko mufite inshingano nyine. Kuza birumvikana. Kutamama wakuze. Zahe ahubwo bite. Jawanje kubaza. Ari njye ahita musubiza. Ntacyo batubwira kandi mbona ntabwo igihe kiragera. araburikiza. Nk'uko nabikubwiye nyine mfite inshingano, hari umuntu twiganye kera usigaye uba wibera hanze nyine. Rwose nawe ubafashe neza rwose. Ariko nyine umeze neza. Ameze neza.
nyine twari twabikubuze, twari twarahangayitse twaribajije ahantu wagiye nyine kugukumbura gusa. Ntabyo uzi. Ntabwo ameze neza. Sha tumeze neza. Ameze neza. Sister ameze ate? Shara. Nta kibazo afite? Shara agifite nyine kuko yarakubuze. Si undi kuki wagiye ntumubwire. None se wafashe icyemezo cyo kuza hano gute? Kandi ubwiye ko nkeneye kuba mushyashya. Oya ariko nanjye ndamufasha nyine yatsigiye babana nyine nakubwiye. Ntabwo igihe kiragera. Buriya wabikurikirana tukareba iyo byerekeza da. Ntabwo igihe kiragera nk'uko ndabikubwiye. Harabura iki? Ufite umuntu ukwitaho. Nk'uko bivuze nyine mfite umuntu unyitaho kandi nk'uko nabizi mfite inshingano. Rero ntabwo ngiye mu byo gushaka ntabwo mbivuyemo kandi ntabwo ari sawa. Icyo watangiye uba ugomba kukirangiza. Sha nanjye nyine ntabwo nahita nshaka. Gahunda ni ukwiga ugakora ikofi nibura ukavuga uti abagabo b'iyi minsi ntanagenda umwana nzamurera. Kandi urumva nanjye mbiretse gusa urumva ntabanyibonye unyitaho nyine. Nyine wakoresha ugahita uvuga uti ubu nari ndi mu biki ko n'abagabo b'iyi minsi bitoroshye. Ninesha amatwi zirabo. Nta kundi nyine tujya tureka ikofi niyo ya mbere ibindi bizaza nyuma. Ukavuga uti wenda aha n'ibyanga umuntu yanakigera mu mashoti kose kareba aho byerekeza. Iyo umuntu akeneye kuba mushyashya se aragenda nabwira abantu. Ngomba kubanza nisuganya ku ibintu byanjye neza ku muntu kubwira abantu nyine bwese neza ute. Ndumva bitoroshye. Ariko nyine ubwo uri muzima nta kibazo tu. Wabiswa napfuye? Ntabwo nari nzi ko wapfuye ahubwo nari naribajije ahantu wagiye. Ubana nande hano? Nsigaye mbana nyine na Danito. Dani mpamvu nyine nawe yavuye iwabo bari basigaye bamugenda bamuhereza amasaha yo gutahiraho tu. None se Kelly yarabizi yuko usigaye uba hano? Kelly yari abizi. Best wanjye nyine nitujya kubipanga twari turi kumwe bikarangira cyane. Gusa nyine ufite inshingano ariko ugerageza ujye uboneka rimwe na rimwe. Ariko ndaboneka ahubwo wowe ukunda kubura. Sha nyine ni akazi urabona ko n'uriya muyobozi atatworoheye. Uvuga ibyo uriya muyobozi we. Abanyamakuru abonye ko babaye benshi bamushyira. Ariko kuko bafite umuntu kwitaho. Umva babitonze. Ufite akazi, ufite umuntu ugufasha kurera cyangwa abona abiki. Nta kintu na kimwe mfite nifuza kuko byose ndabifite. Rero nzaba nshaka. Ntabwo bigezweho. Ahubwo uva muri ibyo by'abagabo mwana. Twazasohotse umunsi umwe. Ako kantu kuko ikofi urayifite. Ese nta no gutekereza ko tugukumbuye kweri? nande ninjye nyine bivugaga. Nyine urebye bicinjiye ikigira igihe cyacyo. Aya ari gushaka kubwira hakiri kare ugasanga uneje sister wanjye nawe. Iyo umbwira ko udashaka ko abimenya ntabwo nari kubivuga. Abakobwa se kuki Kelly yabizira? We ntabwo ari umukobwa. Ni umukobwa ariko ni best friend. Wenda muzi neza ntabwo yanama. Ushatse kuvuga ko twe tutagira ibanga? Oya niko ushatse kuvuga. Tutagira ibanga se? Ushobora mugira ibanga ukajya mu nce. Ariko ntabwo twizera. Ntabwo twizera. Tugende ryari? Ntabwo tuzahora mu kazi tutajya kuri natwe. Kabona stress kadatera wabivamo. Tugende ryari aho kugendere? Use wasajya mu mpera z'ukwezi. Mu mpera z'ukwezi. Muri cya cyumweru cya nyuma nyine. Hari umuntu yanyemereye kunsura ariko nta kibazo twagenda. Okay. Nyine nizere ko utazica gahunda tugomba kujya kuyarya da. Are you sure? Yeah. Okay. Oya ntabwo twizera, ntabwo waba wizera umuntu ngo ntumubwire ibanga ryawe. Oya nase abizera umuntu ni ngombwa kumubwira amabanga yose.
yego ndumva ari ngombwa. Amafaranga mwishyura hano se muyakurahe? nyine ibiceri ni kontara nasinya banyishyura buri kwezi. Kela se ageza kugusura hano? Ibintu by'abakobwa njye nabwiye ko najya mbijyamo. Icyo nshaka nyine ni ukuzamura impano yanjye cyangwa kugera ku nzozi zanjye tu. Ntabe byakata. ntacyo tugenda unema akantu twumve kuri ayo mafaranga nyine amafaranga yambuka imipaka karinga ibihugu bingahe. ntacyo nyine gukurikira cyumweru ni gahunda tuzasohoka. Nta kibazo rero kananitahire rero twaganira igihe kirekire kandi ngende cyo kureba njye kwita ku byo mu rugo. nta kibazo ubwo nanjye utaha ninjye uzaza nta nubwo wirirwa kunsura wongeye kubikurikirana neza.